Yes, for four dancers. Yeah, imeze gute. Amakuru iki? Eh, ndakubona uba waje gutara imyuka hano. Eh? Urabizi? Urakwanda. Eh. Baruzi kwano twagusanga? Eh? Eh. Hanyuma ubusanzwe usanga uza kugira hano se? Ya, nagari kenshi ariko cyane agarwa. Eh. Anga waje kugira ni hehe? Kirito. Hanyuma eh. Ubu ngubu no kuvuga ngo ni mugoroba kwitega. Uraburi he ni mugoroba se? Eh, no musi dimandi tegura ugenda. Ubukavu ubuje gukora iki? Ubuje kubyina. Eh. Akazi kose ni uri kwakora hano hose. Eh, bana kabisa. Mm. Rero umuntu agomba gukora ka sport kugira ngo agende yongeye yagabine. Nese mu Rwanda amafaranga yarabuze se? Ya ntabwo yabuze ariko cyane gukunda gukora muri Kongo. Eh, biragaragara ko n'amadorari kugeze uri kuri kubyiba cyane. Inyama za Kongo. Mu Kongo aba intama. Kaba intama. Aba inyama zitandukanye. Tubwire ubundi buntu urarya inzoka? Eh. None se ko muri Kongo bazirya? Eh. Hanyuma koga ubusanzwe usanzwe ubizi? Eh. Kuva bitangira se nk'igihe kingana iki? Inama wazikoze zo kugira ngo witabire koga? Sangwa tubwira kuntu abagabo bakwakira yuri kuri stage. Sa, ara babireba mu buryo butandukanye. Eh. Ari muri genda akabibona mu buryo butandukanye nubwo ngiyewe naje. Gute? Ari je babwibereye ka stage nyine rwizimira. Gasanga wavaho nyine ko kuri stage nta muntu wahagusanga. Yego wava kuri stage gasanga ngo umunaje umugabaje kwiyongoza ni. Sa na ura gusaba ibintu ngo bimuhe. Aya. Nyine bari barabivuga pe barabisaba cyane ariko ntabwo ari byo byanjyanye. Hanyuma muri Kongo kubera iki ari bukunze kurya cyane? Kuko muri iyi minsi ntabwo mu Rwanda uhari. Ntabwo muri iyi minsi mu Rwanda mari bari kunda kunumira muri Kongo cyane kurusha mu Rwanda. Ariko ngenda no kudukora gukorera mu Rwanda. Ariko ubu ngubu mu ma weekend ndi gukorera i Goma bukavu ngenda nsimbura. Connection wayikuye he? Zaje gutyo nka kuri ya nyine umuntu abona nimero yanjye kuri YouTube akishyura ibikorwa byanjye, akishyura ibikorwa byanjye kuri Instagram akanyandikira inbox akadiringa adanagera. Hanyuma ni iki bimajije kukugezaho kubyina? Kubyina bimaze kugeza kuri byinshi. Nditunze, njyewe ntunze n'umwana wanjye. Ndiyambika nkamwambika twese turarya ariga nkamurira ishuri mbese numva ko bitanze kandi ko kazi. Urateganya kugera ku ki muri iyi minsi? Plan mfite y'aho bishobora kungeza byo nibanga. Nshobora kuvuga proje nifitiye abafite amafaranga kugondesha bakajya bayinjyana. Ariko iraganisha n'ubundi ku cyo ukora? Iya, niba biganisha. Hanyuma hari amatangazo ni kubona uri kugenda utanga mu magurupu atandukanye ngo ugiye kubyinira kuri Instagram. Buri wa gatatu nashyizeho ko hari abantu bakunda ibikorwa byanjye ariko badakunda kuhaboneka ahantu mba nakorera. Nashyizeho rero ko buri wa gatatu saa cyenda z'amanywa byibuze najya nshyiraho live kuri Instagram buri muntu wese nyine akankurikirana. Abatabashije abambonye kuri YouTube, abatabashije kumbona kuri YouTube, abatabashije kumbona kuri stage bambonye byibuze live kuri Instagram bimeze bite. Namukanya ngiye kujyaho. Ugiye kujyaho. Hanyuma utekereza iki ku bakobwa badashobora kugira ngo bagire umwuga bikorera bitunge? Eh, ahubwo ugasanga bari mu muhanda barateze cyane. Ikibazo gikomeye cyane
ari byiza simbikunda ariko wenda ngize nk'amahirwe yo kuba naganira nabo nkagira ibyo mbabwira nababwira ko nabo ari ngombwa cyane hari utuzi twinshi hari kwihangira imirimo byinshi bigiye bitandukanye buri muntu ashobora kuba afite akazi ko gukora mu kimbo cyo kugira ngo ujye kuba indaya buri kwitesha agaciro apresiye ibintu bigira garanti niba bigira garanti rero ukaba nta gihe na kimwe ugeze wifuza gukora na rimwe uko byamera kose garanti yawe nigera izaryama ndetse n'ubyamo zagaba kujya nayo ni ikibazo cyane njye ndabagira inama yo kuva mu muhanda bakagenda bakajya bakihangira imirimo usibye bagashaka akazi kwa kundi hari ukuntu umuntu avuga ati njye naragashaka isho narakabuze nirwa ndepoza ntabwo ari ngombwa ngo wige udepoza icyo njye ndepoza njye nta ndepoza ntabwo ari ngombwa ngo wige udepoza nashobora kwihangira ngo wawe mbere kandi wawe umurimo ushobora kubwira nange ubwanjye ushobora kumbwira ngo wigisha kubyina nari bashobora kumbwira ngo wigisha kubyina ukamenya uko wabyina ukabyiza ukajya gukora ibirakazamo amafaranga kwisi ugenda ubimenyera kwisi abantu bagenda bakumenya ni nako ugenda ugekeza kwezi ubusanzwe nk'ubu kubyina bikwinjiza angahe ku kwezi ntabwo kwisi izina ntabwo najya kwisiga amafaranga binyinjiriza abatandukanye kuko niba njye nkakora ikiraka umwe nkamubwira angahe undi nkamubwira nuko bagenda batandukanye ubisanga nyine ntabwo ushobora kubura ayo udashobora kubura nangahe mvuga amafaranga ninjiza utangire kongera intore inzoga ikize ariko gusa si make kuko ubuzima niba ibintu binyunze ntarabivuyemo ntabwo ari ukubera ko ari uko ntabwo umuntu ashobora kuguma mu kintu azi neza ko nta hantu kimugeze niba nshya ushobora kugeza ahantu hamwe ugerageza kugendera icyo ukora kugira ngo ubashe kugera kuri byinshi birenze by'ibyo wari uri ntabwo ari njye nifuza kwagura ibyanjye nyine ngo bigere kure ngo nicyo mbare kubona amafaranga arenze ayo mbona ariko n'ubundi impamvu ntabivuyemo ni uko nabonye ko bifite ikintu bimarira kandi bitwaye ubona nko mu minsi iri imbere ushobora kuzaba ufite akabari gakomeye nawe uha abandi akazi ko kubyina kuko tuzi neza ko hari ako ufite karacyakora ni gatoya ariko ndifuza ko nanjye kaba ka kanini nanjye abo nkajya mbakoresha nk'uko uko nabikubye nyine urugero hari abana bazi kubyina bamwe na bamwe wenda bajya banyandikira bakambwira twabafasha nk'ibyo ukajya ucurangira nk'ibiraka turabizi kubyina ariko ntabwo tubona ahantu ukuntu twabona ibiraka bamwe nabo nkabarangira sampani wenda ntibinaboneke nibyo ndi kuvuga rero nanjye ndamutse nshinze ako ngako nkajya mfasha aho ngaho nanjye kuzamuka biri bamwe mu nzozi zawe se nabyo biri hanyuma tubwire ufite umwana ariko nta mugabo ufite ndabizi kuba wenyine n'umwana hanyuma uratekereza iki kuri we nawe ubwawe n'umugabo umwana wanjye ni umugabo twabyaranye ko ntabwo tubanye nabi ntari ibigenge byanjye nawe umwana nyine yagenyere yiwe nyine nicyo mba ndi gukorera nkorera niyo ndimo ndakoresha imbaraga nyinshi cyane nkora ugenda ahantu hatandukanye ndamora ni ukubera umwana wanjye yige abeho neza byibuze mu gihe nzaba ntagifite intege zo gukora azamenye ngo mama yaramvunitse neza kumukorera nta mwana wanjye tukizera ko niba mbuga mukuru cyane umugabo wawe amazina ye we bihagaze gute kuri we bihagaze gute weho nawe kuri we ntaribi nta kibazo ubu n'undi muri minsi mike ye yatwabona hari icyo twakwitega ntabwo nyine umenya ngo ejo hari iki nevano imana iramutse uyipanze kugira ngo uko yapanze ko n'undi ariwe tubyarana ko hari abagabo benshi ubwo umwana we apanze ko ariwe twabyarana ubwo ngubwo rero n'ubundi ushobora gupanga ariwe twabana cyangwa ntitunabane koko ntabwo uriya muca inyuma ntabwo uriya muca inyuma ntabwo nzi ibyo bintu mbikunda ngenda umwana mwiza uri umwana mwiza ariko ntuzamuca inyuma se ngagira icyo umubwira ugira icyo umubwira ndamwubaha uramwubaha ngaho noneho gira icyo ubwira abafana bawe muri iyi minsi ni icyo uri kubategurira ikintu nababwira ari ibyo ngibyo narimbabwiye benshi bakunda kuhagutya ntihagutya nyine muri kongo mo ndakorera muri kongo benshi bakunda kunyandikira sekwezi udaheruka gukorera mu rwanda twarakubuze ibintu nk'ibyo ngibyo ndavuga ni byibuze batuma nakoreye aho ngaho mbategurire uburyo bo bajya babonamo uburyo njye nkora kuri serivisi
Niba ntibanye bagirwe. Ibyo nago video washyira kuri YouTube ziba zihagije cyane. Kuko umuntu yaza akakureba kuri YouTube bitandukanye cyane nuko aza akajya kwirebera live kuri Instagram. Icyo nicyo nababwira ko nabateguriye ko buri wa gatatu saa cyenda z'amanywa nzajya mba ndi live kuri Instagram. Icyo nababwira cyo nishimiye cyane kandi ndabakunda cyane kuba mushyigikiye ibikorwa byanjye hose. Kandi nzakomeza nanjye mbashimisha mu buryo bwiza cyane. Ese koko nk'umugabo wakurongoye akakurongora wumva yakurongora ate? Kandi nkubwira ko ntajya mbikora. Wawe oya ntago tujya tuvuga amabanga yacu. Urabeshya amabanga yacu. Basi se bishyize nko muri rusange bumva byakorwa bite? Uko buri muntu yiyumva nase ko buri muntu akunda aziwe nyine akunda uburyo abantu buri muntu wowe ukunda iki? Njye nyine nibyo nkubwiye ntabwo tujya tuvuga amabanga yacu. Uba kuvuga amabanga y'urugo nawe. Erega uri umusitari. None. Umusitari avuga ko babikora. Agomba gutanga urugero. Ntabwo twabonye nyamugendera. badakunda gukora afite kwiheba kuko ngo yagiye adepoza ahantu henshi akavuga ati nanone ngo ngaho kugira ngo ngo ajye ngo kubyinanga ibiki ngo yajya ngo gutega amabariti kuza ukabyina biraguhesha icyubahiro kurusha uko waba wagendera gutegeka amafaranga yabaga wakora yawe amafaranga ntabwo ari ngombwa cyane kuvuga ngo ugiye kwirirwa mugaburiramo yawe ukagira iki neza koko ubu nta muntu uragusaba ibintu uvuye kuri stage ubyifata muto ubyifara muto ndabahakanira kiba cyajyanye n'ibyo nakubwira kandi kiba cyajyanye no kubyeza ntabwo mba nagiye gutega ntabonye ubusa nta muntu uraguha nk'amafaranga byibuze ushobora gukorera nk'ukwezi kose kandi uva ko nayakorera mu gihe nkifite amaboko nako nanacika ntabwo nzigera na gato njya kwicuruza kugira ngo mpeze amafaranga kuko niba ari ibyo ngibyo gukora biravunanye ari byo rero n'ubundi nanjye nari kwicara neza ndetse mfite nk'abantu nicara rero banjye nsangaga nkajya nicara kugeza ku rukore zimpamagara nkajya kuhishyurira n'abandi bose rero mu gihe nahisemo ko ngomba gukora ngomba gukoresha imbaraga zanjye nyinshi kandi nkabigenda mbere utekereza iki ku bakobwa biyambika ubusa ngo bamenyekane? Abakobwa biyambika ubusa ngo bamenyekane kuko ntabwo bizwi ariko none simbyumva neza niba koko yiyambika ubusa kugira ngo amenyekane ntabwo ari byiza ariko niba ufite ubusa buri buri hari uwambaye ubusa buri buri oya twe kuvuga amazina ariko byibuze tubisubize nk'ikibazo umuntu ashobora kukubaza nabonaga ari byiza kwambara ubusa buri buri byo ntabwo byaba ari byiza kuko deje wamaze kugaragaza icyubahiro cyawe abandi bo nta bundi busa bundi nizi buri muntu ukaba na sirimba yishyuza kwambara Gracias.